Muraho neza nshuti bakundwa, mbibutse ko turi gusoma igitabo ubutumwa ku basore, tugeze ku cyigisho cya 3, gushaka gushimisha Kristo. Uwiteka adufitiye umurimo wihariye buri wese ku giti cye agomba gukora. Igihe tubona ubukozi bw'ibibi bw'abatuye isi bushyirwa ahagaragara mu nkiko kandi bukandikwa mu binyamakuru bya buri munsi, ni mutyo twegera Imana, kandi kubwo kwizera kuzima dushikame ku masezerano yayo kugira ngo ubuntu bwa Kristo bubashe kugaragarizwa muri twe. Dushobora kugira impinduka duteza, ndetse ikaba ari impinduka ikomeye mu isi. Niba imbaraga y'Imana itsinda imitima iri kumwe natwe, tuzabashishwa kuyobora abari mu cyaha babashe guhinduka. Kwiyoroshya kwacu kuzasohoza ibintu byinshi muri uyu murimo. Ntabwo tugomba kugerageza gutumbagira ngo tujye mu myanya yo hejuru cyangwa ngo abantu baduhimbaze. Intego yacu ntikwiriye kuba iyo kuba abakomeye. Tugomba guhanga amaso yacu ku cyubahiro cy'Imana. Tugomba gukorana ubwenge bwose Imana yaduhaye, tukishyira mu nzira y'umucyo kugira ngo ubuntu bw'Imana bubashe kutuzaho ngo buduhindure kandi butume dusa n'Imana. Ijuru ryiteguye gucuncumura imigisha yaryo ikungahaye ku bantu baziyegurira gukora umurimo w'Imana muri iyi minsi iheruka y'amateka y'isi. Tuzageragezwa kandi dushungurwe. Dushobora guhamagarirwa kumara amajoro tutagohetse, ariko nimutyo bene ibyo bihe tubimare dusenga Imana tumaramaje, kugira ngo ibashe kuduha gusobanukirwa kandi ikangurire intekerezo zacu kumenya amahirwe yacu. Amen. Icyo cyari igice cya 3 mu gitabo ubutumwa ku basore, ikaze mu gice cya 4. Nshuti bakundwa, mbibutse ko turi gusoma igitabo ubutumwa ku basore, icyigisho cya 4, ingero ngenderwaho zo gutsinda. Kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge. Benshi mu basore bacu ntibumva uburyo bikenewe ko bazana imbaraga zabo bakazikoreshereza cyane uko bashoboye kose, ibihe byose n'uko ibintu byaba bimeze kose. Ntibafite kubaha Imana imbere yabo, kandi ibitekerezo byabo ntibitunganye ndetse ntibyagutse. Ijuru ryose rizirikana igitekerezo cyose n'igikorwa cyose. Ibikorwa byanyu bishobora kutagaragarira n'abo mufatanyije umurimo, ariko byose bigaragarira abamarayika bitegereza. Abamarayika boherezwa gufasha ababa bari ku rugamba rwo gutsinda imico mibi yose, kandi bakaba bahagaraye bitandukanyije n'ibikoresho bya Satani. Ubunyangamugayo butanamuka. Imbaraga z'ibikorwa bibi bito, imbaraga zo guhuzagurika kwa hato na hato mu kugorora imico, ntizihabwa agaciro nk'uko byari bikwiriye. Amahame atangaje kandi ahebuje andi twayahishuriwe mu ijambo ry'Imana. Ayo mahame twayaherewe ngo akomeze umuhati wose tugira ku bw'icyiza, kugira ngo agenge kandi aringanize intekerezo, kandi atuyobore kwifuza kugera ku rugero ruhanitse. Mu mateka ya Yozefu, Daniyeli na bagenzi be, dusangamo uburyo umurunga w'izahabu w'ukuri ushobora komatanyiriza abasore ku ntebe y'ubwami y'Imana. Ntibaguye mu kigeragezo cyo gutandukira inzira yabo y'ubutungane. Bahaye agaciro kwemerwa n'Imana, babirutisha kwemerwa no gushimwa n'ibikomangoma, kandi Imana yarabakunze ndetse ibakingira ingabo yayo. Bitewe n'ubutungane bwabo butanamuka, kubera ko bari bariyemeje kubaha Imana kubirutisha ububasha bw'abantu, Uwiteka yabubahishije bikomeye imbere y'abantu. Bahawe icyubahiro n'Uwiteka Imana Nyiringabo, yo nyir'ububasha burenze ibyo yaremesheje ukuboko kwayo mu ijuru no mu isi. Bariya basore ntibagize isoni zo kugaragaza abo bari bo by'ukuri, ndetse no mu rugo rw'umwami, mu magambo yabo, imico yabo n'imigirire yabo, baturaga ko bizera Uwiteka Imana yo mu ijuru. Banze kumvira itegeko iryo ari ryo ryose ry'ubutegetsi bwo ku isi ryabatandukanyaga no kubaha Imana. Bari bafite imbaraga zikomoka mu ijuru zibabashisha kwatura ko bumvira Imana. Basore, mukwiriye kuba mwiteguye gukurikiza urugero rw'aba basore b'abanyacyubahiro. Ntimuzigere muterwa isoni n'indangagaciro zanyu. Nimuzambare kandi mureke zigaragarira abantu n'abamarayika bazibone. Ntimukigere mutegekwa no kwiyoroshya
no kwigengesera k'uburiganya bibakururira gukora ibinyuranye n'iyi nama. Kubw'amagambo muhitamo gukoresha ndetse no gukora mudahuzagurika, kubwo kurangwa n'imico ikwiriye n'ubutungane byanyu, kwatura kwanyu ni kuba imvugo igaragaza ukwizera kwanyu, mwiyemeze ko Kristo azicara ku ntebe y'ubwami mu rusengero rw'umutima, kandi impano zose zanyu muzishyire ku birenge bye ngo azikoreshe umurimo we nta nimwe muzigamye. Kwitanga burundu. Kubw'ibyiza by'iki gihe n'iby'iteka ryose, ni byiza ko mwiyegurira rwose gukora igitunganye kugira ngo isi ibashe kumenya aho muhagaze. Abantu benshi ntibiyeguriye umurimo w'Imana burundu, kandi gukubita hirya no hino kwabo ni isoko y'intege nke, kandi kukaba n'ibuye risitaza abandi. Kubwo kugira amahame adashikamye kandi bakaba bataritanze, imiraba y'ibigerageza irabatembana ikabakura mu byo bazi ko bitunganye, bityo ntibagire umuhati wera wo gutsinda ikibi cyose, kandi ngo batunganye imico izira inenge kubwo gukiranuka kwa Kristo tubarwaho. Abatuye isi bafite uburenganzira bwo kumenya ibishobora kwitegwa ku muntu wese uzi ubwenge. Umuntu ugaragarwaho n'amahame adakebakeba kandi y'ubutungane azaba imbaraga nzima y'uko bakorana, kandi abandi nabo azabahindura ku bw'ubukristo bwe. Abantu benshi ntibasobanukirwa kandi ngo bahe agaciro uburyo impinduka umuntu wese yateza ziganisha ku cyiza cyangwa ku kibi zikomeye cyane. Umunyeshuri wese akwiye gusobanukirwa ko amahame akurikiza ahinduka imbaraga nzima kandi ihindura ku mico ye n'iy'abandi. Umuntu wemera Kristo nk'umukiza we bwite azakunda Yesu n'abo yapfiriye bose, kuko Kristo azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza ku bugingo buhoraho. Azitangira kumvira itegeko rya Kristo atazigamye. Shimangira umudendezo wawe. Ubigire itegeko ry'ubugingo bwawe ko nta kigeragezo cyangwa inyungu zawe bwite zizagutera gutandukira ngo ureke kubaha Imana, kuko yakunze abari mu isi cyane bigatuma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Nk'umuntu wacunguwe ufite umudendezo wo kwihitiramo, wacungujwe igiciro kitagerwa, Imana iguhamagarira gushimangira umudendezo wawe no gukoresha imbaraga Imana yaguhaye nk'umugaragu ufite umudendezo w'ubwami bw'Imana. Ntukongere kuba munsi y'ubutware bw'icyaha, ahubwo nk'umuyoboke w'indahemuka w'umwami w'abami, garagaza ko uri indahemuka ku Mana. Ku bwa Yesu Kristo, garagaza ko ukwiriye guhabwa inshingano yera Uwiteka yaguhaye ubwo yaguhaga ubuzima kandi akakugirira ubuntu. Ugomba kwanga gutegekwa n'imbaraga z'ikibi. Nk'abasirikare ba Kristo tugomba kwemera iby'agakiza ke kadusaba uko ibintu byaba bimeze kose, tubyihitiyemo kandi dufite ubwenge, tugakunda rwose amahame atunganye kandi tukayakurikiza. Ubwenge buva mu ijuru bugomba kuba itabaza rimurikira ibirenge byanyu. Mube indahemuka kuri mu bwanyu kandi mube n'indahemuka ku Mana. Ikintu cyose kigomba kunyeganyezwa kizanyeganyezwa, ariko n'uba ushinze imizi mu kuri kandi ugushikamyemo uzabana n'ibidashobora kunyeganyezwa. Amategeko y'Uwiteka arahamye kandi ntahinduka, kuko agaragaza imico ye. Mwiyemeze rwose ko haba mu magambo cyangwa mu mpinduka mushobora guteza, mutazigera musuzugura ubutware bwayo na hato. Kwitanga burundu. Kugira iyobokamana ya Kristo bivuze ko weguriye Imana ibyawe byose kandi wihaye Mwuka Wera ngo akuyobore. Binyuze mu mpano ya Mwuka Wera uzahebwa imbaraga z'imico mbonera, kandi ntuzagira Imana imwe gusa, kandi ntuzagira gusa impano zawe za kera wahawe kubw'umurimo w'Imana, ahubwo gutanga umusaruro kwazo kuzongerwa cyane. Kwegurira Imana imbaraga zacu zose byoroshya ikibazo cy'ubuzima mu buryo bukomeye. Ibyo bica intege kandi bigahindura ubusa intambara igihumbi urwana n'ibyifuzo by'umutima wa kamere. Iyobokamana ni nk'umurunga wa zahabu uhuriza ubugingo bw'abasore n'abakuze kuri Kristo. Binyuze muri ryo, abafite ubushake kandi bumvira bagezwa mu murwa w'Imana amahoro, banyuze mu nzira zijimye kandi ziruhije.
Hariho abasore bafite ubushobozi busanzwe bw'ubwenge, nyamara kubwo kwigishwa no gutozwa ikinyabupfura n'abigisha bakorera ku mahame ahanitse kandi atunganye, bashobora kuva muri iyo gahunda yo kwigishwa bujuje ibyangombwa bisaba ngo bakore mu myanya imwe y'icyubahiro Imana yabahamagariye. Ariko kandi hari abasore batazashobora ibyo bitewe n'uko batiyemeje gutsinda ibyifuzo bya kamere yabo, bityo bene abo ntibazumvira ijwi ry'Imana rivugira mu ijambo ryayo. Ntibashyizeho ibihinduzo byo gukingira ubugingo bwabo ibigeragezo, kandi ntibiyemeje gukora inshingano yabo bamaramaje. Bameze nk'umuntu uri mu rugendo rugana mu kaga, maze akanga ubuyobozi bwose n'amabwiriza ahabwa, kandi aribyo byajyaga kumurokora impanuka no kurimbuka, bityo agakomeza mu cyerekezo kigana ku kurimbuka. Guhitamo iherezo ryawe. Mbega uburyo umuntu wese akwiriye kumenya ko ari we ugena iherezo rye. Ibyishimo byawe muri ubu buzima ndetse no mu buzima bw'igihe kizaza, aribwo buzima butazapfa, bishingiye kuri wowe ubwawe. Ubihisemo ushobora kugira abo ukorana nabo, bityo kubw'igitutu cyabo bazatesha agaciro ibitekerezo byawe, amagambo yawe ndetse n'imirimo mbonera yawe. Ushobora korohera ipfa n'irari bikisanzura, ugasuzugura ubuyobozi, ugakoresha imvugo nyandagazi, kandi ukitesha agaciro kugera ku rwego rwo hasi cyane. Impinduka mbi uteza zishobora kwanduza abandi, kandi ushobora kuba intandaro yo kurimbura abo ushobora kuba warazanye kuri Kristo. Ushobora gukura abantu kuri Kristo, ukabakura mu bitunganye, mu kwera, kandi ukabateshura inzira igana mu ijuru. Mu rubanza abazimiye bashobora gutunga agatoki, maze bakavuga bati, iyaba atari we wabiteye ntabwo mba naragwaguje, kandi ngo iby'Imana mbigira urw'amenyo. Yari afite umucyo, kandi yari azi inzira igana mu ijuru. Nari injiji, kandi nagiye nk'impumyi nkurikira inzira yanjye ngana mu kurimbuka. Ni ikihe gisubizo twatanga kuri iki kirego nk'iki? Mbega uburyo ari ingenzi ko buri wese yazirikana ko ari kwerekeza buri muntu wese yazirikana aho ari kwerekeza abantu. Turi aho abadukikije bose batwitegereza. Mbega uburyo dukwiriye kubara igiciro cy'impinduka dushobora guteza tubyitondeye. Ntabwo dukwiriye gukura iby'ubugingo bw'iteka ryose mu byo dutegereje imbere yacu, ahubwo dukwiriye kwimenyereza guhora tubaza tuti, mbese ibi nkora bishimisha Imana? Mbese ni izihe mpinduka ibikorwa byanjye bizateza ku ntekerezo z'ababonye umucyo n'ibihamya bike ku byerekeye igitunganye? Ibibazo bikora ku mutima. Iyo aba basore barondoraga mu byanditswe kandi bagakora uko batekereza ko Kristo yakora ari mu bihe nk'ibyo barimo, amahirwe twagize yo kunguka ubwenge buva mu ijuru yaduhaye inshingano zagutse, bityo dukwiriye kwibaza tubyitayeho cyane tuti, mbese aho ngendera mu mucyo? Mbese nk'uko umucyo mwinshi nahawe uri, aho naba ngendera mu nzira itunganye, cyangwa naba nca inzira zigoramye ku buryo abacumbagira bazava mu nzira? Dukwiriye kuba twuzuwe no gusobanukirwa byimbitse n'agaciro, ukwera ndetse n'ubutware ukuri gufite. Nshuti musore, imirasire irabagirana y'umucyo wo mu ijuru iramurika mu nzira ucamo, kandi ndasaba ngo amahirwe ufite uyabyaze umusaruro uko bishoboka kose. Akira kandi ukunde umwambi wose w'umucyo uva mu ijuru, kandi inzira ucamo izarushaho kurabagirana kugera ku munsi utunganye rwose. Amen.